Sashimwe kandi ashimwe ituma iraciwe. Kanyoni kanyoni. Kanyoni kanyoni. Kanyoni kanyoni. Kanguka bwakeye. Bwakeye? Kanguka bwakeye. Niba bwakeye. Kanguka kanguka. Bwakeye? Bwakeye. Base waraye hano mu ntebe? Wowe se waraye? Njye naraye mu masengesho. Waraye mu masengesho, amasengesho. Ugata urugo ugata abana ngo bagiye kuramba. Waragiye gusenga Imana. Wowe se ko wirirwa mu kabari? Ukarara mu kabari? Njye naragiye gusenga Imana kugira ngo urugo rwacu rutere imbere. Eke? Kugira ngo urugo rwacu rutere imbere. Nanga kurutera hejuru. None se kumwera yanjye ufite ikihe kibazo? Mwera yawe. Mwera yawe. Sabe ujya mu kabari urya amafaranga wirirwa mu ndaya nta kindi kintu. Ndakwiyamye rero nkubwire. Ndakwiyamye. Shinguka ndakwiyamye. Imana ikundinde papa. Ndakwiyamye ndaye ni wowe. Imana ikundinde. Njye mfite uburenganzira bwo kurara aho ushaka. Nta burenganzira ufite. Urumva shingukaho. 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 Mfite uburenganzira bwo kurara mu cyumba, nkarara muri salo, nkarara aho ushatse. Urumva? Ntabwo ufite. Tugomba kumvikana tukabijyamo inama. Inama ki? Ese ra ko nshimye ibyo ngibyo. Asa nk'iriya modoka yacu iri hariya. Kuri amafaranga wari ukaba warayamaze. Imodoka. Ubu ngubu uzayigomboza iki? Imodoka yawe yanjye. Yacu twembi. Yanyu. Ibyo se birakureba? Birandeba, birandeba. Njye nawe turafatanyije. Hari icyo hari amafaranga uzatanga yawe se? Amafaranga azatanga. Ikibazo ufite ni ikihe? Amafaranga azatanga. Ushatse wareka gasuzuguro. Njye nitwa gasuzuguro. Ushatse wareka. Njye ndi gasuzuguro. Gabanya amagambo yawe. Shengukaho. Wiba. Baba we. Kubwire. Kubwire. Gasuzuguro. Gabanya amagambo yawe. Ariko wowe mwabayemo. Yawe wirirwa mu masengesho, wirirwa mu ndaya, indaya ni wowe. Ndaya ni njyewe. Ni wowe nyine. Umva gasuzuguro. Ndakwiyama. Uranyiyama? Ndakwiyama. Ahubwo nanjye ndakwiyama. Ufite ikihe kibazo? Mugabo wirirwa mu kabari, akarara mu kabari. Ubu rero turi kumwe. Va hejuru. Ndakumva. Turi kumwe gasuzuguro. Turi kumwe. Gasuzuguro nabi wanyu. Wacha. Tenda. Tugara ko wigize kagarara. Wacha mbuzi ya pori. Tenda tugara ko wigize kagarara genda. Yewe narashatse koko. Ninjye washatse abandi barabeshya. Genda. Narashatse pe. Amafaranga yose urayamaze, buri kintu cyose urarangije. Amafaranga urarangije, abana banjye barabwerabwereye. Ntibiga, ntacyo nta n'ikintu na kimwe bafite kubera wowe. Twarabamenyesha. Mwaratumenye twakoze iki? Byanda. Toka. Kubera ko tugenda na Bibiliya. Imana izakugirira neza. Byanda. Wabimenyaga sha. Arya sha. Iso simuzi nitwa nkunda banyanga. Yego nyine. Ita. Umva. Tarko kagenda mana we. Sha. Ntacyo. Nawe izaguhembesha imbwa. Ya wamenyaga iyo nkorera. Genda gasiya. Genda nyine. Hari ikintu nagushakaga. Uyu ngo yararwaye. Arwaye iki? Arwara. Urwara uyu munsi ukagotomera. Ariko namwe murashinze. Uyu nguyu n'ubusanzwe ni umuti uvura indwara n'indwara kuko njyewe n'indwara iba mu nda n'ibindi. Umuti ni inzoga. Yewe. Si ubumwe. None se ndabatinda. Yewe. Ariko nizere ko abantu bigize ibicucu ku ngoma. Ariko yarwaye yarwaye inzoga nangwa yarwaye kunywa inzoga. Ahubwo ni inzoka wa mugani nangwa ni inzoga. None se wowe wabaye zana wari n'ibyo wambaye wabaye rumashana inama tukugira ariko abari sawa umva iyi kibazo umuntu ngo ararwaye akanywa inzoga ni 5 warusigayemo. Reparation ya telefone y'5. Iyo ubwayo igura ngahe? Igura 2. Iyo dukora ntabwo impa 3 basikora urya. Iyo dukora ntabwo tuba oya ibyo ngibyo ndabiretse. Niko wari wabona inzoga muri farumasi ujya muri farumasi ugasaba inzoga ngo mumeye umuti witwa inzoga. Twicaye muri farumasi. Murekera uriya mwishyushya nigendera ingendo muha amafaranga mwumvikane oya nabanza nyishyure. Ariko reka ngurisha abantu babyumvikane ibyo by'uvuga ni rero reka nawe warasinze warabona zana fagitire wowe. Ariko ubundi ari kwanga kwishyura igihe maze iminsi ndwaye. Aya mafaranga ariko niyo ngomba no kuguramo n'imiti. Iyi muguriye se yo wayikuyemo? None se niba ari umuti uvura mu nda nonaha wagize ngo ndawunywa no mu rugo. Wabaye umubiri wakuvura mu mutwe nabyo ntabwo bishoboka. None se uramuvura mu mutwe murira ka fagitire. Ndi muzima ntabwo mbwira wowe ngende shaka. None se mu kabari n'indera reka ngubwire rero uba abangaba basinze ibyo murimo uko biri kose bahageze kandi muri abavandimwe ntabwo ushakaga kugira ngo nibuze mwumvishe amafaranga. Avupe ariko uyu mugabo muzi wo ubunyangamugayo ntacyo mvuze. Umva nkubwire muvana yewe ngo kuko amafaranga ko 500 ni menshi ariko urabizi ko icyo dukorana gahunda urayizi. Yewe ikintu cy'amafaranga 500 ejo muzayagurira kandi gifite inyungu 500,000 none nangahe ku ijana ubwo ku ijana se muri beneri bazayamesha. Oya ugiye kunyura muri banki we azajyayo yayoboye niba uyashaka nonaha mbwira uzanyungukira angahe? Reka nkubwire ntabwo nkubita ni 10-15 urabizi. Niba nguhaye 500,000 ubu uzampa angahe? 550,000 nibyo mu minsi yo ibyo nibyo. Uyu muntu ugiye guha amafaranga uramwizeye? Uyu nguyu turabana nta kibazo. Icyo ushaka kuvuga ikimenyetso kwa pasiteri we ntabwo bizi ahubwo mubwire cyazaguha ibice ya modoka yanjye ndaguha ingwate y'imodoka iriya ni imodoka yanjye uyu nguyu iriya modoka ni umutakisimeni wanjye nzayigura uyifite hanyuma nta kibazo reka twe turakize. Urabizi reka maze mubaze urumva wafata ingwate y'amapine y'ahantu yanyuze gusa ikaba ingwate? Oya iwe ndahazi mwihorere iwe ndahazi rwose anayifite nta wineza abavandimwe oya wowe ceceka nawe ceceka gahunda ni iyanjye n'uyu nguyu. Niba ushaka amafaranga uzanyungukira ariko ugomba ni ugushima ariko nkubwiye nakwinyuma iriya modoka ni iyanjye uriya mushoferi ugiye wowe ntusanzwe uyizi ku ntake ziri ntake gusa mfite kontake ebyiri umushoferi yatwaye ari umushoferi ari n'iyi yesi genda yizerega ntereza ariko uramenye ntuzakuremo akira kontake ntuzagende ngo ukuremo wowe wagiye witonda. Oya uyu nguyu turaziranye. Agenzwa no kuvumba ariko apfa kuba buryo ubuzima rirakuye gasani. Apfa kuba mpake. Umva rero reka tugende kanya ngende ngo sheke. Ai uramenye. Wibeshye urenzaho umunsi umwe. Ariko twizere ko ntabwo by'abagabo bishyiramo abagabo ki yashaka z'abagore. Ariko uzana abagabo, abagore ntabwo ari abantu. N'abagore ni abantu bashatse bazamuserera. Uzi gusinya wenyine. Niyo wize wera. Do. Icy'ingenzi ni iki? Ugira ubwenge. Sawa, wamuhaye kontaki sawa. Ugira ubwenge. Kontaki se azi plaque z'imodoka. Ugira ubwenge. Ndabeshya Kayubu. Oya. Oya, azi plaque z'imodoka. Reka mbanze Kayubu. Kayubu. Imodoka y'igiti. Urabona. Ubwo yafashe kontaki nta kibazo amafaranga. Uri umuntu w'umugabo pe. Ngwino mwishyurisha muzampamagare inyungu ya 40 iyo. Wibeshye. Ayo ngayo. Wibeshye. Ayo. Singaye suko ngo. Singiye kuyemo none. Ejo musibo ejo akama inyungu. Turemeranye? Imwe ukazaguhamagara. Kuki imaze iminsi myinshi winginga ngo uze kunsura ukabyara? Kuki utaza kunsura koko? None se iwanyu ni hehe? Iwacu ni iriya ariko hano ni kwa oncle wanjye. None se kumva hano ari kwa oncle wawe ni iwanyu nyine? Agushora uyobora yuko ngukunda koko? Kangwe n'akabuzi basi gashyushye. Nawe koko? Nuzi ko mama wawe dusengana? Mama wanjye niba dusengana se birakureba. Nimba musengana birakureba. Basi utaza n'amatiku hano. Ariko se mwajye mwumva ijwi ry'Imana. Mwumva ko iri kubahamagara. Ibyacu turabizi, sibyo? Kandi Imana dusenga turayizi. Ijwi ry'Imana turaryumva na kiliziya turayizi n'urusengero turaruzi. Uyu nguyu yaje kuduvangira shiri. Aje kutuvangira. Ntabwo mbavangira. Mbangira ngo twese tuganire. Imana dukorere Imana yacu. Reka nkubwire rero pasiteri. Ndabyemera pe ko waje kudusengera ibyo ndabyemera. Sibyibuka se? Sibyo se? Sibuka sha nawe ukabadayimoni twirukanye. Ariko rero ibyanyu ndabizi, sibyo? Imana iranzi nanjye ndayizi. Umusheri wanjye nawe Imana iramuzi nawe arayizi, sibyo? Noneho genda mu byo wari ugiye mujya gusenga utureke, sibyo? Impamvu za kutubwiriza hano mu gihuru cyangwa se n'ahandi kubera iki? Okay. Noneho wowe dusanzwe tuziranye, nzagaruka tuganire neza nta kibazo. Sawa? Okay. Komeza. Toka. Toka. Jya gusenga. Ariko sheri iwanyu mufite nyabingi? Yewe. Ya sheri oya. Nta nyabingi dufite. Abapasiteri barateranya buriya ngo agutware, urumva? Gute se? Sheri nawe ntutangire kumbwira nabi, yagira ngo agutware akwikundire nyine akwitwarire. Ko wemeye ko se nyine yaje gusengera iwanyu kandi akavuga yuko yirukanye abadayimoni. Ibyo wibigendera usibye kuba gusa. Banza umbwire.